Ni karibu cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza ni bari bwo bwa mbere uje kuri channel mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo uje ubasha kubona video nyinshi nkizingizi uyu munsi rero ndashaka kugira ngo nkwibiri banga cyangwa se nkubyire ibimenyetso bigera kuri 11 bigaragaza umukobwa uri kugukunda kandi mwibanga nta kintu kimwe akubwiye ubushakashatsi garagaza yuko burya abakobwa nibo bakunda mbere yuko umusore akunda nawe so iyo umukobwa akurebye gusa amasegonda atatu birahagije ku buryo yahita abona yuko umunyuze cyangwa se abona yuko akwishimiye so aya masegonda atatu rero akora ibintu byinshi cyane kuko umukobwa yakubonye mu byukuri yakwishimiye niho atangira kukoherereza ibimenyetso byinshi cyane kugira ngo ubashe gusobanukirwa ubashe kumwegera ubashe kumenya cyangwa se gusoma ibintu ashaka kuba ari kukwereka dore ikintu cya mbere rero ahangaha umukobwa azakwereka yuko yagukunze kandi yakwishimiye birashoboka yuko uyu mukobwa mumaranye igihe kirekire mugendana cyangwa se muvugana kuri ubu ngubu ukabona yuko akwegera cyane akakuganiriza mu gihe muri kumwe you know umunsi wose haca amasaha make akatambuka kongera akakuvugisha icyo ni ikimenyetso cyiza cyane iyo ubona aza atambuka akuvugisha agatambuka akakuvugisha si wa muntu mu by'ukuri uvugana nawe rimwe ibintu bikarangirira aho ngaho mushobora kuba muri mu kazi mushobora kuba muturanye muri quartier imwe mushobora kuba muri ku ishuri ariko akoresha uko ashoboye umunsi ntagurangira utamubonye guciyeho ngo ni ikintu cya mbere kigaragaza yuko agukunda ariko kuri ubu ngubu akaba bihisha kuko afite ikintu cyo kuba afite ubwoba yuko uramutse ubimenye ibintu bishobora kuba bitagenda neza so ikintu hano cya kabiri ni ikihe birashoboka yuko ashobora kuba afite nimero yawe kuri ubu ngubu noneho iyo muganira nta kintu akubwira ariko iyo ageze iwabo cyangwa satuje ameze neza muri message ze akenshi uzasanga harimo ikintu gisa nkaho ari amarenga ari kukwereka ko yakwishimiye uzasanga harimo umutoma utuntu tw'umutima twinshi cyangwa se akwandikire ikintu mbese gishobora kuguprovoka kikwereka yuko mu by'ukuri hari ikintu yakubonyemo cyangwa se yanyuzwe nacyo ya muri text messages uzabibona yuko yakwishimiye kuko message ze zirimo ikintu nakwita ko imbaraga z'urukundo mu magambo ariko atagize icyo we abyivugiraho mu kanwa ke kuko bishobora kuba bimuteye isoni kuri ubu ngubu uzasanga agufuhira cyane urugero niba azi neza yuko muganira cyangwa se you know muragendana uyu munsi akakubona uganirije umukobwa niba uwo mukobwa wamwishimiye you know kuko nawe ntabwo ubizi ko biri kugenda mu mutima w'uwo mukobwa nta kintu yari yakubwira ariko yakohereje ibimenyetso biri kukugora kugira ngo umenye ibyo ashaka kugira ngo akubwire so iki ni kimwe mu kindi kimenyetso uzamenya iyo umukobwa uga yagufuhiye ukabona yuko mu byukuri adashaka kugira ngo akubone uganira n'abandi cyangwa se abandi yo abandi bakobwa baze batangire kukuvugisha asa nkaho mu byukuri ahindutse ukuntu ubona yuko morali isimanuka ubona yuko yigunze ya icyo ni ikimenyetso cyiza cyane kikwereka yuko yafushye ariko iryo fuha rishaka kugira ngo rigire icyo rikubwira kuko arakwishimira cyane hari igihe kandi uzasanga uyu mukobwa kugerageza cyane mu bintu mu by'ukuri bisa nkaho ari kugushotora kugira ngo arebe reaction zawe urugero ashobora kuza akakubwira ati ya you know what ubanza ngiye kuva muri kano kazi ndasaba yuko banyimurira ahandi you know kugira ngo arebe uburyo uritwararika niba usa nkaho utunguye cyangwa se niba abaye nkaho uhungabanye so icyo ni kimwe mu bintu ashobora gukoresha kugira ngo abashe kumenya mbese umufata gute mu buhe buryo ati ngiye kwimuka ngiye kujya muri leta cyangwa se ngiye kujya mu ahandi hantu cyangwa se ishuri ngiye kuhindura you know azashakisha ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma ashaka kukwereka ko hagiye kubaho nko gutandukana kugira ngo arebe niba
hari ikintu urabifatamo. Icyo ni ikimenyetso cyiza cyane kikwereka yuko akwishimiye. Uzasanga uyu mukobwa akwereka inseko idasanzwe niba hari abakobwa benshi bari iruhande rwawe cyangwa se waba uzi mu buzima busanzwe mu by'ukuri inseko zabo cyangwa se uburyo bakwigaragariza mu gihe bari kukuganiriza bitandukanye n'uyu mukobwa. Uyu mukobwa uzasanga inseko ye mu by'ukuri ivuze ibintu byinshi cyane. Ni wa wundi ukureba akasa nk'aho asetse mu by'ukuri, ubona yuko hari ibyishimo mu maso ye, ubona yuko hari ikintu cya attraction yashaka kugira ngo urebe. So inseko ye mu by'ukuri iratandukanye n'izindi z'abandi bantu ushobora kuba uzi ukuntu baseka. Icyo ni ikindi kimenyetso cyiza ugomba kumenya. Uzasanga adatinya kukubwira yuko hari ibintu bimushimisha cyane kuri wowe. Urugero, niba uburyo wambara cyangwa se niba uburyo uvugisha abantu, azagerageza mu by'ukuri aguhereze compliment akurikije uburyo ushobora kuba witwararika. So icyo kintu niba ukibona cyane akwegera akakubwira ati yati nkunda uburyo ukora iki n'iki, nkunda uburyo uri umunyabwenge, nkunda uburyo ibintu byose ashobora kuba akubwira niba akoresheje iryo jambo yuko akunda uburyo witwararika cyangwa se uburyo uvuga cyangwa se ibintu ibyo ari byo byose, icyo ni ikindi kimenyetso kikwereka yuko yarakwishimiye cyane. Ikindi hano ugomba kumenya, azakubwira yuko akunda ibintu runaka na runaka. Iyo umukobwa yakubwiye ati nkunda ibi ngibi, mu by'ukuri nuko aba yarangije kuguhitamo mu bandi bose, kuko ntago azagenda ngo ahure n'abantu bose batandukanye ngo ababwire ati ngiye nkunda iki nanjye iki ngiki ibi n'ibi. Azagerageza wowe yiyumvamo, agerageze aguhereze ibintu bishobora kuba bimushimisha mu buzima, mushobora kuba muri kuganira ibiganiro bisanzwe ukabona yuko akwinjiriyemo akubwira ati yati ngewe nkunda buriya indirimbo runaka y'umuhanzi runaka, buriya ni nka message abari kuguhereza ati genda wumve iyo ndirimbo, hari ikintu nshaka kugira ngo nkubwire, utege amatwi neza kugira ngo wumve ibyo nshaka kugira ngo nkumenyeshe. Icyo ni kimwe mu bintu gishobora kuba kikwereka yuko mu by'ukuri yatinya kubikubwira, ahubwo akabyisha mu bindi bintu ati nkunda filime yitwa Titanic genda uyirebe. Ni message abashaka kugira ngo aguhereze mwembi mwireba muri iyo situation. Icyo ni ikimenyetso cyiza rero ugomba kumenya neza. Ikindi kiranga uyu mukobwa ahangaha, uzabona kwitegereza cyane bitari bya bindi byo gutumbira, ahubwo arakwitegereza n'ijisho ryoroshye cyane. So indoro ye mu by'ukuri ugomba kuyitondera cyane ukayigaho, kuko ni kimwe mu bimenyetso bya mbere biza ku mwanya wa mbere umukobwa akohereza kugira ngo ubashe gusobanukirwa. So iyo ndoro rero akureba yoroshye ukabona arakurebye areba iruhande cyangwa se ntashaka kugira ngo muhuze amaso, ariko akenshi uzamufata mu by'ukuri akwitegereza. Uzasanga umukobwa mu by'ukuri ashyira buri kintu cyose iruhande, niyo yaba ari kumwe n'inshuti ze, niyo yaba hari umuntu umuhamagaye mu by'ukuri uzasanga telefone asa nkaho ayivanyeho cyangwa se ubone yuko ashaka 100% kuba ari kureba, kuba ari kumviriza ibyo umubwira, kuba mu by'ukuri ari aho ngaho uwo mwanya, nta bindi bintu bishobora kuba biri kumuca mu bwonko cyangwa se mu bitekerezo. Icyo ni ikimenyetso cyiza cyane rero iyo ubona akwitegereza kandi ukabona yuko nta kintu na kimwe gituma asa nkaho atari muri mude yo gufokasinga kuri wowe. Uzasanga kandi adatinya kuba yakubwira yuko akwishimira. Iki ni kimwe mu bindi bintu mu by'ukuri uzabona yuko akoresha, niyo atabivuga mu magambo, ariko niba yabonye chance yo kuba ari iruhande rwawe uzabona arimo akwitaho, uzabona asa nkaho akwegereye, ibintu bisa nkaho bimutunguye, ubone yuko agukozeho cyangwa se ubone yuko arigirishije utuntu tumwereka yuko mu by'ukuri akeneye yuko umwegera cyangwa se umukoraho. Icyo ni ikindi kintu cyiza cyane aho abashaka kugira ngo imibiri yanyu ise nkaho ikoranaho. Icyo ni kikwereka yuko mu by'ukuri akwishimira. Ikindi ahangaha wari wabona iyo umubwiye yuko ugiye gutandukana nawe cyangwa se cyangwa n'amasaha arageze kugira ngo mutandukane, uyu mukobwa azakoresha ibishoboka byose, ikintu icyo ari cyo cyose cyamufasha gutuma usa nkaho ugumye aho ngaho iruhande rwe iminota mikeya kugira ngo ikiganiro cyongere kiryohe cyangwa se mugumye mu chatting muganire. So agenda hinduranya nk'ibintu byinshi cyane ugera
niba mwaganiraga kuri isije ukabona arahinduye azanye yindi ikindi kiganiro kugira ngo ya masaha cyangwa se wa mwanya wa mubyutse ndagiye bigumye bisa nkaho byicuma kugira ngo abashe kubona ya umuri ruhande wa mutima we use nkaho ucururutseho gatoya kuko ibintu biba biri fire cyane burya muri we niyo mpamvu yumva yuko utamuva iruhande akagumya hindaguranya ibintu akakanya kugira ngo ugumye umube hafi. Ikintu hano cya nyuma ni ikihe? Uyu mukobwa uzasanga ashakisha umwanya watuma muba muri kumwe nta wundi muntu uri iruhande rwanyu. Ya iki ni ikintu cyiza cyane kizakwereka yuko yarangije gufata umwanzuro mu mutima we nubwo atinya kubikubwira. So yifuza kenshi yuko mushobora kugenda ahantu hatari abantu cyangwa se ahantu yakumva yuko muri kumwe mwembi nta wundi muntu uri around watuma ikiganiro cyanyu gisa nkaho kivangiwe. Akoresha uko ashoboye kose kugira ngo haboneke umwanya wawe nawe gusa kugira ngo mugire ibihe byiza cyangwa se muganire mugire icyo kintu cya imyo mwembi nta wundi muntu ubavangiye. Nibyo bintu byose nk'uko ari 11 mbabwiye biranga umukobwa mu by'ukuri waba ugukunda ariko ufite ikintu cy'ubwoba cyangwa se amasoni. Waba se wabonye ibi bimenyetso uko mbivuze ahangaha aho hasi muri comment umbwire uti yego nabibonye, biranshimisha cyane kubona yuko ibyo mbagezaho mu by'ukuri mubibona mu buzima busanzwe. Niba kandi hari ikindi waba wifuza yuko nabagezaho aho hasi muri comment wanyandikira uti ya uzatwereke ibi n'ibi ubutaha kugira ngo nabyo mbitegure. Naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.